Go, mwigaburiye byarangiye. Mwigaburiye byarangiye, nta bindi murongera. Akagusa. Waki? Akagusa. Ibyo mwariye biri muri zo na za nyumbu, wapfa murayasanga mutabimariye mu nda mwanjye. Ngiye bitatu gusa. Ni akazi kawe, ibisigaye ni ibyanjye Reka n'umwana dushyikiremo wanjye. akandi kantu. Reka tubisengere Imana igeze. Ndabotsa, ndabotsa. Reka tubisengere Imana Ndabotsa. igeze. Singo. Umva rero, umva, ibya mbere tugomba kubika. Ubwa mbere uragira ute? Turebe ko turasana. Ah, turarya. Tuma turarya ibirayi byonyine. Mbese kandi ibyo naboneye ubushobozi mubaga muri kunsakuza. Abura. Ariko si ururwano ruruheraho. Mukabikaraga bigahita bishya. Byandase barakaraga ibiryo None bitari byandase. hariho umunyu. Umunyu ntabwo hari ngo wampe amafaranga ajya kuwugura, niwe yafite. Nuko ni njye wahahiraga. None Ngaho ndebera, buriya uzi ko nabicoca biri gutuma nanacana n'umuriro. N'ibintu byavutse. Kandi ako niko magiri rero usanga cya gipaparesho iki ngicyo kajya hateke turayotsa bangu. Kumvire mu ziko mababuze genda ndateka bamagaze hejuru. Dore umufuniko mafunikiza. Ntibyatsi. Aho ndebera zanye. Rero byatsi, rero byatsi. Bizinye gakondo. Byishyire mabava minone aho ndebera. Ariko u Rwanda buriya jewe mukanya umujinya ni kumfata. Ushaka kubiteka wenyine, wabiguze wenyine. Twese turateka. Akibwa we wangaburiye wabihashe. Byaba inshuti byawe utabibwira ko twatetse ibirayi umuntu akagusatura. Ndanabibabwira ngo mu kanya barababaye. Wibasha. Nibesha bakageza n'ahantu sha. Murasubiranayo. Niba mufite ubwenge muje mumva. Jewe iyi nyatsinda ngishora. Kuzimije. Aho meza. Ako mama nawe ubwo Ntabwo wasa nk'upfure neza neza. Ma igira ngo ucanire nawe ndi kubona uri ntakigenda. Igira. Shyiramo. Urubwa si ruje rugahita rusubirika miliyoni. Shyiramo. Wacana ukundi wewe. Shyiramo. Ariko umuntu aziyahure ku bwanyu cyangwa. Kari zana kuri cya gitenge cya kiringiti cyawe. Bara ni inkoni uri kugera imbere wubake. Kinga. Fata. Guma koko mana yanjye. Ariko buriya mubonaga koko mubonaga bano bana batazanza. Ahubwo tuzabashobora ngaho. Ndebera nkuramutwa. Nusimurarira ku. Ariko rwavuye rwazanywe na makuku. Nusimurarira ku kinama iriyo. Wajya iki kintu. Iyi saha ni se y'abasigaye niyo bashaka. Ubundi baba bana turavukana. Turavukana baba duhuje data. Juri icecekera, juri Ndaje cyane cyo Aho ndebe. icecekera. Muzasange waswa mwanzuriwe muranyumva neza. Yewe birenze no kuba intore. Tuma uguraka. Kura izo ntoki udashe. Oya, ibintu byo kumenyera gucana umuriro buriya nibyo mbagamo. Ubibagamo si bya bikuya ngo nibyo mbagamo. None sinabibamo. Nawe Ntabwo byahiye. Reba imyaka amaze. N'ubu gukora iki komote? Kuva nkivuka ni gucana umuriro. Iminota ibiri bitari byasha. Ma iyi nkoni yawe twayibagiwe ntabwo uri kubabona dovaje. Oya tugiye Zitura ingegera. Batutire. Tugiye kujya mu mazu byose. Mugende muje guhera mwa gegeramo. Babemeye. Funga, funga. Tubiteke tubirye nta Reka n'urabirya. tubirye hatagira ingegeranyo yingeze. Ndabasigira kamwe. Kamwe siko barakabona. Umva ukuntu biri kubwera Wabijana bwerera. nkajya kugura udushimwe. Dushiremo. Jana si mwana wanjye ndarifite koko uheruka kubona ndi gukora ku giceri. Nta Hamagara siko n'igiporoso. bari abana guha amafaranga. Nta n'igiporoso mu isese ndamuhamagarira ikuzimu uyobewe ko twamutatse. Uriya wundi karindwi. Karindwi sinzi se. Ngaho nyumvira. Papa ninde wundi? Ariko bundi we mbaza siko. Iba nimero za papa muhamagaramo amafaranga. Ujye umuhamagarira ikuzimu. Ngaho nyumvira. Anisoni buriya hazagira umutwe wongera kumbaza se azaba afite icyo nshaka. Ariko si buriya ma. Nimugende Ndubonaga amaherezo ari ayahe? Muje guhunagira. Buri Buri wese karindwi. uje uragenda mu muhanda ubona Nakagombaga umugabo wambaye ndikubashima. ipantaro y'umukara. Umufate kariswa. Akira ducane ma. Ntabwo umugabo wese wambaye ipantaro uje umugira nka so. Ma akira tuteye gushwana. Uzongere ubimbwire. Uzaje kubashakisha abagabo bambaye. Ma wabo hari hadaye. Agera vuba gukora ibyo ukora dore ko ukenewe gukoneka. Nubaga he? Nimbambagaho. Ni urusenda rwacu rwenda kwera. Rwenda kwera. Nenda kujya amafaranga. Bwiki. Urusenda n'ibitoki. Uzagurisha igitoki. Ubona biri kwana. Uzagurisha igitoki nenda kuzana umugore tuzapfa ibintu by'ubusa. Uzashaka ibyawe. Yesiko nashatse ibyanjye. Uti wavutse ugasanga ibi byose mbifite. Uzanyarikisha. Ngukwarika. Uzaza n'umugore wamaze kugura agafuka k'umuceri n'agafuka k'akawunga byose. Niba umaze iki? Niba narakubishyize ku isi se. Nzajya mu bya papa. Narakuneye maze kukunya. Ibi ngibi ni ibyanje. Iswa uzamusange kuzimu. Nese niba waraneye waneye kujya nkuri. Ntakune kugira ngo umfashe. Kugira ngo umfashe. Gira vuba huko. Saa sita ndajya mu ishyirahamwe. Nese umuntu nagara. Nagara. Tinda kuba yinikije imbere. Duteshayi. Nta mwemezi wayo. Uye kunywa. None hari ukugira. Urasomagura, soma sha. Ubundi uri igihone, uri igicucu cyangwa urasoma. Umwana uranyaga nyina. Je nawe wabyaye undi nini? Ngo iki? Je nawe wabyaye undi nini? Umva rero mama, tubyumvikaneho. Ntabwo mu rugo umuntu mwembi muri mu biki ntabwo mwumvishe. Mana byari byasha nawe uve kanonje mu isosi. Simba bapfumikira. Vuba rero. Arugoro wawe. Ngegera. Uzi wakumva. Uzi wakumva n'abandi bakiyumvira. Hari abagabo ubundi mwewe mwakwiye kubyatara. Nakubwiye bundi bari mu biki mana kuko. Ma wa mwaka inkoni yawe uranje kaniyumvire ma. Ariko mwaza mwana kwiri na gutogota. Abahano mwaho. Maho. Yego. Mutari kuvuga. Yego. Bari kuvuga. Ndo mukono. Ndo mekanyi. Muri kunyi mu mukono. Koko yego data. Urahiye. Mamuhira. Ko izi ngegera sinababwiye ngo batararuka. Umunsi muri kumba mwe. Mama ari kugushaka. Haguruka mugende kuganira. Haguruka mugende. Ngo bimeze gute? Wamuherekeza. Ko ndi kumva hano hari urusaku byagenze bi. Nacu. Uri kugenzwa n'iki? Numvise urusaku navuze ko iraneka nze mbabaza icyabaye hano. Ntacyo turi kuganira. Ntacyo twari turi kuganira. Kaguherekeze. Ndi busy uretse ko nsanzwe nari ngiye ku muhanda. Umuherekeze nawe kandi aho ari kumva urusaku. Nta rusaku rwari ruhari da. Ngwino tugende n'ubundi nsanzwe ngiye ku muhanda. Ngwino tugende. Mama, nanjye urakimaze sawa. Kandi nanjye ninkora mutekunsa. Genda uzane umunyu twongeremo. Uzana amanzi. Genda uzane umunyu twongeremo. Ntabwo urabirya kandi. Ni ibyawe se. Ntabwo urabirya. Mama urabirya. Sinakubaga igisambo mama ni kirayi fata kimwe. Ingoro yanjye nsanze muyangabashe mwambo. Mama reka fata ikirayi. Mukwepeye mu nzira. Ibintu ngiye kumubona njya kumupfundikiriramo tukajya inyama. Ubu si y'inyama ya Amerika. Ndamukwebye. Ariko abantu bazaje barumva kwa Kanyinda gakono kari ku mashiga. Baze kuhinyuza baze. Uriya mugore ni umusirimu muhumure ntawe yaje kurya ibi. Muzi neza bihagije. Nakajumba jaka kugashikira. Ntabwo n'uburozi. Ntabwo bari ko bahamwe. Warambye ariko nagaciro umaka. Ushaka kahe gaciro? Ushaka agaciro ko utujoje turaringaniza ku bintu byose. Ye? Ari njye nawe wavutse mbere ninde? Sha. Uzi kuri n'iki cyucu ureba nkubungana gutyo. Abandi bahungu bajya kudunangira bakabajyuna byagira batera inda akamuzana. None wa mbere y'ikirumbo nta kudunagore numba. Shamana. Ushaka si ko ndunangiri? Ushaka nyine kudunangira nanjye nkabona kuzukura. Umurejo ndamuga. Nk'ubugira ukamugira ukamudunangira ukamuzana wayimuhamije. Ubu ngubu twataha ko bukeye. Aha hose reba hariya hose wagira. Ninde se ubaha ko? Akuri kunyitira. Kera ko bavuga ngo imfura ngo ibaga ingana na se, ubu wowe ungana nande? Papa si yagakoraga ntabwo. Iyo uziswe bajyanaga mu noneho yahitaga ngo arika no mu ntuza no ajya bya bindi babyitaga ngo icyo wari cyane. Mu mito. No hagati. Mu mwege. Aho. Agakora iki? Ariko ibyo ndi kukubwira. Nyine. Agahita ndunangira ye tukavamo twanabikoze twana. Nasambaniraga mu murima. None ma. Turabigiye kubikesha. Fata ibase uhita uja koza za mbehe n'amasahani. Ma wambwira kandi Indura goza. Indura goza. wabwira kakaba. Indura yoza. Ahubwo itegura. Kasi weho wa mukobwa we, hari abahungu bakoze amasahani. Mareka ngende. Usa utarayahangaha. Reka ngo nkamfata nabi. Bera vuba vuba. Irengera nayo ishira reka kuja iranze iki haniso nuko rumeze. Mama yega mu rudo. Ajya washamo ikibuno. Igika gitarukiremo. Uramenye. None- N'umusaza atinyaga. None akagutangaza ku Ushaka isafuriya. kuncibaguzaho. None uhiye mu kibuno sinawe twakuvuza. Taka. Sareke kumbuza wa mahero. Andebe ko tazani. Byahiye kiri kubona. Ko muri kumera guca muri kwiminyaminya muri kwikwega muri kwiko banya bimeze gute? Muri kugira gute? Siporo. Muri gukora amasiporo. Amasiporo niyo muri gukorera mu kawe. Ariko ibi byabaye. Izi ngegera ziri mubi. Ariko mana yanjye ntabwo mbona umva. Buri wese afata icyo. Ariko ibi wongera kubikora abibona. Ubwo mwigaburiye byarangiye. Mwigaburiye byarangiye nta bindi murongera. Akagusa? Waki? Akagusa. Ibyo mwariye biri muri zo na za nyungu wapfa murayasaba mutabimariye mu nda mwanjye. Iye bitatu gusa. Ni akazi kawe. Ibisigaye ni ibyanjye n'umwana wawe. Reka tubisengere Imana igeze. Ndabotsa. Reka tubisengere Imana igeze. Singo. Tubisengere Imana igeze. Mana mwabwiye. Mbatwike mubibone. Tukweretse mama natire. Mwigaburiye byarangiye ntabwo nyiri. Agiye agenda n'umururumba. Anasubanga uhishe ibirayi mu gitsina. Nta n'isoni. Ahubwo ndahiye. Ibaye uyahiye gagakebuka neza neza. Nuko uvuze. Niko mvuze. Akizanye kiriho n'udutsatsi. Niko mvuze. Niho wari uragira. Nta nubwo wari uzongera gutekereza kuri ibi. Ntabyo ndi gukuraho. Twasenze ntabwo uraduha. Twasenze. Nta bindi tugeretse. Koza amasahani. Feza. Feza yo masahani we ntayari yagira. Ma reka tujye kuyoza. Feza we! Feza! Karame ma! Zana. Karayamire mu muvure gasaduki. Nyanya. Mana yeso. Wasore. Uzi ibisaza byawe ukuntu nsanze bibyangaba. Umva. Neza neza noneho karindwi we yari yagihishe. Yari yagihishe mu Nanje Bateka ibidodoki byabo nibyo bararya. Bateka ibidodoki nibyo bararya. Nibagira ibidodoki nibyo babahata. Wowe wabirya. Ibyo murarya. Ndamindura bifata. Wamvana uko wamvana uko Jyewe mumvire ku isafuriya kuko mwigaburiye mumvire ku isafuriya. Nushaka kunyikira. Nushaka kunyikira ntabwo nayivo. Genda nawe. Nushaka kunyikira ku isafuriya ntabwo nayivo. Wanara. Ma kibabare. Kibabare. Ntabwo nayivo nushaka kunkanure. Ushaka kunkanura. Ushaka kunkanura. Ushaka kunkanura ntabwo nayivo. Gategereza uburamira amaritsiro 100,000. Utibesha ngo mumukurikire muri ibi. Wanga uti. Weho ntakwereka uretse nze nkwereka. Musohoke vuba mwanjye ndavuga ngo muva ntabwo murongera. Mugende. Mugende ujyane mwabikuyeho nta soni. Ibirayi bifite.